Sha, noneho ubu se mbayeho gute muri iyi minsi? Noneho imigufa narigenda, uzi ko imitwe yose asigaye nteka ipfuba igihe kitaragera. What? Ubu se bukweri ibi bintu nzabivuga ntera? Nanjye sigaye ndi umuntu w'amahirwe, ibintu byanjye nabyo ni ibigoryi, dupanga gahunda bikantenguha. Ubu nk'ibi ngibi bimaze iki? Goodbye. Noneho se sunda rya binyuze he muzenzi? Uzi ko naraye mu cyari ntabizi, dutse dendo inyoni. Ikoti ntabwo waryambara udafite amafaranga yo kurya. Iminsi nirarira mu cyari, ahantu wankuye nawe urahazi. Icyo kunywara. Kesho nakoze akazi ahantu se ubu nashyizemo ikiro. Manze nisome nk'ifiji tu. Dore ifiji zose, wenda umuntu wanje. Ah. Sa musaza wa ruguru hariya ndamubona ra, umwe ngo ni kamitsu ni kanyagizo bigize boyi ryadanje ngo karaza Sahara, akabanze nka telefone numva ahantu kari kaze kaze mu igare tujye tuvugana nyine tu. Hano nyaguso. Yes, Kedi, umenye ko nitwa Mifupa. Eh. Wenyine. Wararihinde witwa Mifupa? Yes, Mifupa original. Ahubwo Eh. kanzereka. Tebuka man, tebuka, ndi hahandi nyine, hahandi kwanje nyine, hahandi muri cya gipangu kinini cyane cyane cyane. Kandi ubu uri kuvuga hahandi urara. Mwe mwana ndara nyine. Imibu. Gasure n'imibu sirakurya si kwanje. Okay, sawa jam. Eh, ariya mwana nta kibazo kijya kihaba man. Eke tebuka tebuka. Sawa man, naribi naribi. Okay, ubu bagiye kuza tu. Danse mbe nitegura rero mu kanya nze musomere bya hatari. Eh. Sha, reka njye kureba wa muhungu wanjye hariya hirya, nawe tujya kugira ukuntu twigenza ngo ni Kedi. You be mumu. Sha, reka mugereho numve nawe ikintu ari kumbwira tu. You think say they wise? You are a mumu man. Kakarara ngo ni Kedi, ubu ngubu kariyora. Pregnant? We Kedi, we Kedi. Eh, yo hawe zama. Eh, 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 eh. None se man, sohokamo man, tubanze tuvugane. Oh shit! Oh shit! Intebe. Eh, iyi niyo ntebe yawe se? Reka, iyo ntabwo ari intebe. Jesus is Lord. Byari bimeze gute? Ibona neza. Eh, Ah, nakura ibi bintu man. iyi nkweto uri kuyibona gute? How many times would they tell you? Ese man ngo imeze bite? Nose boss man, wowe urashaka gusuzugura boss, bumuhanagura unamuhungeza abafata n'akayaga. Will you keep quiet? No! No! Nose bari bambwiye ngo uri kunywa akantu, bimeze bite se? Sha, nicyo kiri kungenza tu. Wamaye. Why are you running? Utwo gusuzugura njye boss. Ibore yanjye imwe man ihagaze amafaranga aya ni miliyoni. What? 2 miliyoni. Uzi ko ubibwiye umwana urwaye umutima yahita agwa igihumure wowe? Banza wumve ukuntu biba bimeze. Ibi ni ibiti wanyu. Harya ngo nkuhe wose man. Turaho dusa. Subiramo wa kintu. Hari ikijama gituye hariya hirya bakita edokoji. Emmanuel, are you telling me the truth?